Mwiriwe bwana Kawaya. Yego mwiriwe. Turi ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri ni ku itariki ya 30 Mutarama 2024 Kigali mu Rwanda turi ku isi ya saa 9 z'igicamunsi. Nkaba nifuza kukubaza amakuru y'ingenzi agezweho by'umwihariko kwa cyane y'imirwano ikomeye imaze iminsi ku wa gatatu 23 ndetse na FARDC. Byifashe gute ku gicamunsi bwana Kawaya? Kugeza amagingo yuko byifashe ni mu Petra maje yamaze kunoza umugambi wo gufata umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Sake. Yego, umugambi uri kunozwa mu buhe buryo biri gukorwa gute? Mbe yuko ngira icyo mvuga nuko abo butuma nakohereje wabanza ukabisomera abadukurikiye maze nkagira ikintu ikindi kintu nza kongeraho. Kanze ndebe. Okay, ndabona n'ubu ngubu bwihuriro. Yego. Yego, ihuriro Alliance Fleuve Congo rihuriyemo imitwe ya politiki n'iya gisirikare irwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ryahumurije abaturage ba Sake, Mugunga na Goma ribizeza ko ryiteguye guhagarika ubutegetsi bw'ikibi no kugarura umutekano mu gihugu hose. Ibi Alliance Fleuve Congo ikaba yabishimangiye igaragaza imbaraga mu mirwano aho mu ventre imaze iminsi yangana na FARDC ndetse ku munsi w'ejo bakaba rero bararwanya ibikomeye na FARDC mu bice bitandukanye. Ibyatumye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 30 Mutarama 2024 Alliance Fleuve Congo yongera kugaruka ku mirwano yabaye ku wa mbere umunsi w'ejo ku itariki ya 29 Mutarama 2024 ivuga ko ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa zirimo FARDC, SADC, FDNB, FDL na Wazalendo bongeye gukubita kwa inshuro ni hari za sarambwe M23. Aho Alliance Fleuve yagize ati Alliance Fleuve Congo iramenyesha abaturage ba Congo kwiyongera kw'ibitero bya bombe by'ingabo zishyigikiye Kinshasa bigamije byimaze yo gutsemba abaturage mu midugudu yose imiji mito n'imiji minini muri territoire rya Masisi. Alliance Fleuve Congo ikaba yakomeje ivuga ko aya makosa aremereye agamije kugumura abaturage b'abasivili ngo barwanye ingabo zacu. Ikibabaje nuko itigeze ibasha na gato guca intege ingabo zacu ndetse no kuyobisa abaturage kubijyanye na revolution. AFC ikaba namaganiye yahamagariye ingabo zishyigikiye leta guhagarika gutera ibibombe buhumyi no kwerekeza imbunda zabo mu ntambara. Aho rero bagize bati aho azakomeje gusorerwa gukosorerwa bidasanzwe. Nkuko rero bigaragara muri iri tangazo, ibi byose bikaba bivugwa ko byagiye biteza ingaruka zikomeye kuba FARDC irasa mu baturage. Ni mu gihe kandi Alliance AFC ivuga ko ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo itabare abaturage batuye Sake ndetse no mu bindi bice bitandukanye. Alliance Fleuve iti AFC irahumuriza abaturage b'abasivili ba Sake, Mugunga na Goma ko biyemeje guhagarika ubutegetsi bw'ikibi no kugarura umutekano mu buryo burambye mu gihugu cyose. Bwana Kawaya, ndakumva ko ari Alliance yatangaje ibi ngibi, urabihuza gute na M23? Bo mu by'ukuri icyo impamvu nabihuza ndabihuza no kuba mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa ikomeje kugenda n'ubundi ibona ko mu by'ukuri isa naho yugarijwe no kuba imuvetse kuri ubungubu ikomeje kwenda ibakwita inshuro mu buryo budasanzwe. Rero Alliance Fleuve mu by'ukuri ko yarashinze ririya shyaka yaje kugira ngo n'ubundi ize, ndavuga Koloneli Nanga mumbabarire ku badukurikiye, kuri Nanga kwa yasinze rira shaka yagiraga n'ubundi arebe ko yarwanya ubutegetsi bw'Kinshasa kuri ubungubu busa naho bukomeje kwenda bugaragaza ko kuri ubungubu abaturage bakiyumvaye amajyaruguru bagomba kubaho mu buzima bubi, kuko bikonje kwenda bigaragara ko mu by'ukuri M23 n'ubundi yahagurutse igira ngo n'ubundi irwanya akarengane kakomeje kwenda gakorerwa abaturage n'ubundi bakiri muri kizu y'amajyaruguru, ariko bikaba bigeze magingo aya n'ubundi bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa kuri ubungubu idafitiye impuhwe abaturage ba Kivu Amajyaruguru. Akaba ari impamvu mu by'ukuri Mobutu yafashe icyemezo n'ubundi cyo kuba yarwanya ubutegetsi bw'i Kinshasa, na Koloneli Nanga akaza agashinga ishyaka rivuga ko mu by'ukuri bashaka kuba bahirika ubuyobozi bw'i Kinshasa bwa Perezida Felix Tshisekedi Chilombo. Akaba ariyo mpamvu abenshi kuri ubungubu kugeza magingo bakomeje kandi bagenda rirya shyaka bitewe n'imiyoborere itari myiza cyane n'ubundi yakomeje kugenda igaragazwa na Perezida Felix Tshisekedi Chilombo. Yego, ugana kawa birumvikana, ibi ni ibyatangajwe ku ruhande rwa politiki. Reka tujye guhagarara ku mirongo y'imbere y'urugamba. Imirwano yabaye kuri uyu wa kabiri ho byifashe bite kugeza kuri isa tuvugana? Update zigezweho ni izihe?
kugeza ku isaha tuvugana nuko siko 25 yahagurutse ikajya mu kirere ikerekeza muri teritwari ya Masese ndavuga muri santire ya Mushaki igatangira kugenda ininsha amabombe mu bice bidasanzwe dore ko byarangiye n'ubundi ayo mabombe yagendaga yaminsha mu bikuyu bya Depite Mpangacucu aho byagaragaraga ko mu by'ukuri yagendaga irasesa n'icyo kigihumbi ifite n'ubwo bukomeye cyane kuko n'ubundi yahita ihanurwa n'umutwe w'inyeshyamba y'Umuventuro Diego kuko yagendaga iza igasubirayo ikaza igasubirayo kuko iza inshuro ya mbere yaje iminsha amabombe mu bikuru bya Depite Mpangacucu isubirayo irangije igarukana na byari byishema abarwanyi uravuga ibyo bikuyu umbwira bya Mpangacucu byari byishwemo n'abarwanyi kugira ngo baharase oya n'abarwanyi bari bihishemo ahubwo mu by'ukuri yarashe muri ibyo bikuyu kuko hari mugenzi wanjye n'ubundi utuye muri kariya gace nabashije kuba nahamagara kugira ngo mpe amakuru ambwira ko mu by'ukuri kuko yaje ikase ifite igihumbi izi neza ko mu by'ukuri bikora sakure mu Beto bikaranga n'ubundi yarashe mu bikuyu bya Depite Mpangacucu birangira n'ubundi kuko yaje iri kurasa ifite igihumbi gikomeye cyane cy'uko nayo ishobora kuba yahita iraswa ne mu Ventura iragusura n'ubundi mu mujyi wa Goma ubundi indi nshuro ya kabiri iragaruka imaze kugaruka n'ubundi irasa amabomba akomeye cyane n'ubundi mu mashyamba ya Mushaki kuko byagaragaraga ko n'ubundi ayo mabombe n'ubundi agiye amanuka agwa mu biti n'ubundi bituye muri za santire ya Mushaki kuko n'ubundi byakomeje kuba bigaragara ko mu by'ukuri kuko umuturage n'ubundi nahamagaye yambwiye ko mu by'ukuri ayo mabombe n'ubundi nta muturage yabashije kuba yagwaho Diego naho kubijyanye wenda n'umusaruro FARDC kuri uyu munsi kugeza ubu tuvugana muri imirwano ikomeye yabereye za Karuba umusaruro wabaye uwuhe mu mirwano y'uyu munsi bo kugeza magingo ya nta musaruro n'ubundi bigeze bitanga kuko mu by'ukuri FARDC ndetse n'abambari bayo n'abafatanyije ndavuga ingabo za FARDC kuri ubu ngubu nta gace na kamwe bigeze bambura mu Vetra kandi ni nako mu Vetra nayo yirwanye yo kinyamwuga ndetse nagerageza kuba yakiza abaturage nabo nta kandi gace n'ubundi kongeye gufatwa na mu Vetra gace Diego nkuko bigaragara umuvugizi we mu Ventura agaragaje ko ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa bari inyuma y'ubwicanyi buri gukorerwa abasivili muri Karuba Mushaki na Mweso no mu nkengero zaho akaba rero ari ubwicanyi kanyuka shinja hanini ingabo z'u Burundi FDLR FARDC abacanshuro ba Wagner Group wazanye ndetse n'ingabo za SADC kanyuka akaba yakomeje avuga ko mu gitondo cyo kuri wa kabiri ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa nini avuga ko ari SADC bazindutse basu kibisasu Karuba muri teritwari ya Musimu ntara Kivu y'Amajyaruguru aho rero yanagaragaje ko ibisasu byibasira abasivili bikica abana n'abagore ndetse n'abagabo kanyuka akabasoje amenyesha ko ingabo ze mu Ventura nkuko bisanzwe bakomeje kurwana barengera abaturage bwana Kawaya mbere ko nkubaza uko mu Ventura iri kurengera abaturage ubundi iyi mirwano yabaye uyu munsi ibyo wabashije kumenya yangirije ni ibiki n'ubundi yangirijwe n'ubundi ni bimwe mu bikorwa n'ubundi by'abaturage kuko hari nk'udusoko tugiye dutandukanye n'ubundi twagiye ducerwamo amabombe n'ubundi n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa dore ko hari n'amazu y'abaturage kuri ubu yakomeje kugenda asenyerwa n'ubundi abaturage n'ubundi bari basanzwe babamo kuko bikomeje kunabigaragara ko mu by'ukuri ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa ndetse n'abafatanyije bikomeje kunabigaragara ko mu by'ukuri kuri ubu ngubu badahangayikishijwe cyane n'abaturage n'ubundi bakivuga amajyaruguru by'umwihariko muri teritwari ya Masisi Diego mu itangazo umuryango w'abibumbye ONU Loni bashyize hanze kuri uyu wa mbere ku itariki ya 29 Mutarama 2024 rigenewe abanyamakuru ryamaganye nabwo iraswa ry'ibisasu byibasiye abasivili hanini abavuga cyangwa se abavuka imweso ni itangazo ryanditswe n'intumwa y'umunyamabanga mukuru wa Loni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwana Bruno Rempaglis nk'uko rero bigaragara iri tangazo riramagana iterwa ry'ibisasu mu basivili ariko nta mutwe n'umwe rishinja cyangwa se ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa ahubwo rivuga ko riteye umubabaro n'abasivili 19 bo muri mweso bishwe n'ibyo bisasu ndetse n'abandi 19 barenga 19 bakomeretse iyi ntumwe rero ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaribukije ko abasivili bagomba kubona uburinzi ko kandi biri mu nshingano zabo bagana Kawaya kuki umuryango w'abibumbye utakora iperereza ngo ubashe kumenya waba yarakoze ibi bikorwa ahubwo bakabisamagana ntibagire andi makuru batanga ibi byo ubibona gute mu by'ukuri n'ubundi nkomeje kubina mbona ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa arega mbo urebye nta kintu nabivugaho cyane gihambaye ariko nimba se ingabo za MONUSCO zaraje ku butaka
kuzabwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo azi neza ko waje kurwanya akarengane n'ubundi kakorwaga n'imitwe yitwaje intwaro n'ubundi yabarizwaga mu mashyamba ya Kivu y'Amajyaruguru kugeza amagingo bikaba bikunze kandi bigaragara ko mu by'ukuri ingabo za MONUSCO nazo zarafashe icyemezo n'ubundi cyo kuba zatangiza gahunda ya Spring Book kugira ngo n'ubundi barebe ko bahangana n'umutwe w'inyeshyamba y'Umuvetura kandi bazi neza ko mu by'ukuri Umuvetura kuri ubu ngubu yafashe intwaro kugira ngo n'ubundi irwanye akarengane kakomeza kugenda n'ubundi gakorerwa abaturage ugomba ko mu by'ukuri iyo miryango mpuzamahanga kuri ubu ngubu ihangayikishijwe n'abaturage n'icwa ry'abaturage n'ubundi bakimva y'amajyaruguru kandi mu by'ukuri urebye igihe abaturage n'ubundi bakimva y'amajyaruguru igihe batangiye kugenda batabareza amahanga bamenyesha ko mu by'ukuri leta ya kumukesha zikomeje kugenda bakorera ibikorwa by'urugomo ndetse n'ubwicanyi bukabije mu by'ukuri ndavuga iyo miryango n'ubundi ishinzwe kuba yarengera uburenganzira bwa muntu ndetse n'ikiremwa muntu mu by'ukuri baba barafatiye leta ya Kinshasa ibihano ndavuga ubuyobozi bwa perezida akoresha kezi kirombo maze iryo yicwarubozo ryakomeje kugenda rigaragara muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi rikaba ryagenda rigahagarara uko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri no mu Muventura irwanira n'ibyo ngibyo birimo cyane kugeza kuri aya manwa ni uko Muventura kugeza amagingo aya nta gace na kamwe yari yatakaza kandi nta n'akandi n'ubundi yari yafata gashya igikomeje kugenda kigaragara ni uko mu by'ukuri urujya n'uruza rw'indembe n'ubundi ndetse n'abakomeretse kuri ubu ngubu ari benshi cyane bakomeje kugenda basa n'abaza mu bitaro bya Goma ari benshi kuko mu by'ukuri ku mirwano ikomeje kugenda n'ubundi bira muri latansi ya Karuba ndetse na Mushaki biri kugaragara ko leta yo Kinshasa noneho na mbese nta mbabazi ifite iri kubaga nta kinya reka mvuge nkoresheje iyo mvugo kuko bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri indege zitagira abadereva ndavuga drone ndavuga iriya yo mu bwoko bwa CH-4 ukongeraho na CH-25 ikomeje kumigenda imisha amabombe akomeye cyane ku mazu y'abaturage aho kuri ubu ngubu amazu yabo akomeje kugenda asenyuka ukongeraho no kuba ko amatungo yabo kuri ubu ngubu ariko gukomeza kubona n'ubundi yicwa n'amabombe leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi ikomeje kugenda ibamenshaho Yego kugeza ubu ngubu nkuko nagiye mbibona kuri rezo sosiyale zitandukanye Muventura iri gutabariza abaturage ndetse ikavuga ko iri kwirwanaho kinyamwuga irengera abaturage ubundi byo waduhishusho ki kuri uyu wa mbere biri gukorwa gute ese Muventura iri kurwana gute iri kurengera gute abaturage ese abaturage bamerewe bate ndavuga ibimaze kumenyekana bizangiritse n'ababa baguye muri ibi biri kuba rwose ubufasha n'ubundi Muventura ikomeje kugenda ibutanga aho ubufasha bwo gutabara abaturage ndetse ni nako yirwanaho gusa ko ibyari Muventura n'ubundi ku baturage n'ubundi bakomeje kugenda basenyerwa amazu yabo kugeza amaginga ya nuko abenshi n'ubundi Muventura ikomeje kugenda bahereza amahema ndetse n'ibiringiti byo kugira ngo n'ubundi babone aho bakinga umusaya dore ko hari na bamwe n'ubundi batagiye n'ubundi basenyerwa n'ayo mapombe kuri ubu ngubu bakomeje kugenda n'ubundi bacumbikira bamwe muri bagenzi babo gusa ariko igihari ndetse ni amarira n'agahinda cyane ku baturage baciye muri santire ya Mushaki ndetse na Karuba kuko n'ubundi bikunze kuba bigaragara ko leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi gifite umugambi wo kumisha ku baturage n'ubundi kugumaho amabombe bikomeje kugenda bivugwa ko n'ubundi abaturage by'umwihariko ba Kivu y'Amajyaruguru mu bice Muventura ikomeje kugenda igenzura kugeza amagingo ya muri kuvuga yuko ngo akora n'abyaha n'umutwe w'inyeshyamba y'Muventura bitewe n'uko n'ubundi badatangira amakuru ku gihe ku ngabo za leta ya Kongo Kinshasa Yego kugeza ubu ngubu biri kugaragara ko abaturage ndetse n'abasirikare by'umwihariko bo ku ruhande rwa FRDC batari guhuza ibi biri guturuka ku kuba imirwano FRDC akaba irengera abaturage bayo ariko kuri ubu ngubu ikaba yafashe ya mbere kubarasaho abaturage ubundi bari kuvuga iki kuri FRDC na SADC bari kubarasaho kandi aribo bakabaye babarengera mu by'ukuri n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko leta ya Kongo y'Kinshasa ndavuga ubutegetsi bwa perezida Antoine Tshisekedi Tshilombo yuko mu by'ukuri kuri ubu ngubu ntamwe bagifitiye iki abaturage abaturage rero n'ubundi bakabona ko mu by'ukuri nubwo perezida Antoine Tshisekedi Tshilombo yatowe manda y'indi ya kabiri y'imyaka itanu bakabona ko n'ubundi ubuzima bwabo burasa n'aho bajya mu kazi gakomeye cyane bitewe no kuba mu by'ukuri yaranze ko yayoboka inzira y'ibiganiro hagati y'umutwe w'inyeshyamba y'Umuventura ndetse no kuba yaranze inzira y'ibiganiro ndere byo kohereza imyanzuro ya Rwanda ndetse na Nairobi yego kugeza ubu ngubu bwana Kawaya kuba FRDC yarafashe icyemezo cyo kurasa ku baturage SADC
nk'igisirikare cy'umwuga baba baragerageje kubikoraho iki mu gihe M23 itamye kugaragaza ibiri kuba ko bishobora kuzavamo ibya by'intambara. Nuko kuri gikomeje kugenda kigaragarira buri umwe wese leta Kongo Kinshasa yasa naho kuri ubu ngubu bitewe no kuba ikorana bya hafi n'itwitwaje intwaro n'ubundi biragaragara ko kuri ubu ngubu ikiraje ishinganga ruko yahangana na M23 kandi mu by'ukuri bikagaragara ko n'ubundi bisa naho mu by'ukuri iraza kuza gusigara iheru heru bitewe no kuba bisa naho ikomeje kugenda ikaza imirwano hagati y'umurwenyeshyamba M23 kandi ari nako mu by'ukuri igendera ku baturage kandi mu by'ukuri bitakagombye kuba byagenda mu ubwo buryo. Yego, ntabwo bizakabaye kuba bizakagenza uko nguko kubirebana n'urujya n'uruza bwana kabaya ubu imushaki cyangwa si karuba umuturage ari kubasha kuva mu nzu cyangwa bose bahamuwe nibyo bari kubona birebana n'urujya n'uruza bose abenshi basa naho bahamuwe urebye igihari cyo niyambira n'ubundi zikomeje kugenda n'ubundi zigenda zisa naho ziva karuba ndetse na mushaki n'ubundi zerekeza mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Sake. Uko kuri ubu ngubu bikomeje kandi bigaragara ko hari benshi kuri ubu ngubu bakomerekeye muri iyo mirwano ndetse n'abandi bacibwa ubuzima ku bwinshi muzi byabereye mwese kuko byakomeje kandi bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi agiye irata ku baturage mu bice bigiye bitandukanye kuri ubu ngubu abenshi bakaba barakuye mu mubiri abandi kuri ubu ngubu nabo bakaba basa n'abari mu bitaro bigiye bitandukanye ndetse bikomeje kandi bigaragara ko leta ya Kongo Kinshasa nta mpuhwe kuri ubu ngubu ikigirira abaturage. Yego, bwana kawaya wampaye na makuru rambwira uti mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo yasize M23 yubatse mu bushobozi bujyanye n'ibikoresho hano nyereka imwe mu bikoresho M23 yigaruye ngira ngo wanyemere ukampakanya nkabisomera abadukuriki. Yego, urambwira uti ku munsi w'ejo mu mirwano yabaye M23 yitwaye neza muri operasiyo yakorewe imuremure yakozwe n'intare za Sarambwe zitarenze 25. Urambwira uti bafatiyemo intwaro zigera kuri 16 za AK-47. Urambwira uti bafatiyemo imbunda enye za MMG. Urambwira uti bafatiyemo imbunda zirindwi za PKM. Urambwira uti bafatiyemo boxi nyinshi cyane z'amasasu. Urambwira uti bafashe imbunda zigera kuri 30 za katawusha. Urambwira uti bafashe imbunda za mortier 80 za zifite milimetero 82 zigera kuri 19 ndetse n'andi mabombo. Urambwira uti kandi hishwe abasirikare hano ku musozi wa muremure 97 b'u Burundi. Uranambwira uti abasirikare high ranking officers cyangwa se commanders bagera kuri 2 barapfuye. Bwana kabaye, kugeza ubu ngubu M23 ko ikomeje kuba yakiyubaka mu bijyanye n'ubushobozi navuga ko buri guhinga yinga ubwo bahanganye haraza gucura iki biraza kugenda gute niba n'izi mbunda ziremereza koreshwaga zatangiye kugenda zigarurirwa na M23 ubundi cyangwa gute gikoni cyari nabo ari nabyo abenshi bakunye kwenda bagaruka mu bice by'itandukanye mu mujyi wa Goma fataje n'ubundi twabashije kuba twaganira ikoyemeje kugenda bivuga ko mu by'ukuri kuba M23 n'ubundi ikomeje kugenda isa naho ifata intwaro nyinshi cyane kandi zikiri nshya n'ubundi leta ya Kongo Kinshasa isa n'aho iri kugenda ijugunya ku rugamba cyangwa se M23 n'ubundi ikomeje kugenda ivambura n'ubundi biri kugaragara ko n'ubundi baraza guhita bajya mu kaga gakomeye cyane mu by'ukuri ko kuba bikomeje kugenda bigaragara ko M23 ikomeje kugenda n'ubundi yubaka mu ntwaro n'ubundi ikomeje kugenda n'ubundi yambura ingabo za leta kandi mu by'ukuri izo ngaro n'ubundi ikomeje kugenda yambura leta nayo n'ubundi ni nazo M23 n'ubundi ikomeje kurinda ikoresha mugambi n'ubundi kuba yahangana n'igisirikare cy'Leta Kongo Kinshasa ndetse n'ingabo za SADC. Yego, bikomeje kugenda bigaragara ko umubare w'ingabo z'u Burundi ukomeje kugenda utikirira muri iyi mirwano. Ubundi kugeza ubu ngubu tuvugana morale y'igisirikare cy'u Burundi ihagaze ite ku mirongo y'imbere y'urugamba? Kugeza magingo aya, ingabo z'Abarundi kuri ubu ngubu zirasa naho zikomeje kugenda zicikamo igikuba ndetse no kwa n'ubundi zikomeje kunazibona ko mu by'ukuri leta y'Abarundi ndavuga perezida Ndayishimiye Evariste yuko mu by'ukuri ashobora kuba yaraguhishije bamwe mu basirikare bari mu gihugu cya leta mu gihugu cya Kongo bitewe no kuba abenshi kuri ubu ngubu bakomeje kwenda basiga ubuzima dore ko hari na bamwe kuri ubu ngubu bakomeje kwenda bavuga ko barashaka mu by'ukuri uko bagera mu gihugu cyabo kandi ukabona ko n'ubundi bisa naho bigoranye cyane muzi ibyabaye kwa basirikare n'ubundi b'Abarundi bari mu mujyi wa Kicanga bafashe iya mbere bitewe no kuba ari mu Rwanda n'ubundi yari abarasheho bikomeye cyane bikaranga n'ubundi bavuye muri ibyo bice bagasiga ibirindiro byabo bimwe na bimwe mu gasana n'ubundi basiga babitwite kuri ubu ngubu rero naho
barataraga n'ubundi bakomeje kwenda babona ko mu kuri urugamba n'ubundi baje guhangana muri ayo mafetera ko batasigira n'ubundi barushora. Yego bwana Kawayereka dusoreza ngango ushimire cyane ubwo ukomeze dushakire n'andi makuru ugende tugezaho izindi update zitandukanye. Murakoze cyane.